nibi waba uzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri nosi ya rurema n'ukubera iki ubushye bukomeje kwiyongera ku isi uko imyaka igenda iza niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura abakiri batusanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa televiziyo telefone ndetse n'ibindi ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi. Imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize. Ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Ubundi ibi by'amagenerations byatangiranye n'amatelefone mobilaje. Urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Menya nibi ni ikiganiro kibumba cy'ubumenyi ku bintu binyuranye. Ubuzima amajyambere ibidukikije umutekano n'ibindi kuri Radio Sarusi Radio Sarusi Eva the best for you The US military has designed drones so small that they're starting to look like tiny insects These are used to get into areas that they normally wouldn't be able to reach. These secret insect drones are said to help the fight against terrorism and help protect us. Yeah, they look cool and can make a fun toy. But is this something that could cause concern in the future? People in New York and the Washington DC area have been reporting strange sightings of what they describe as tiny machines. So fully functional helicopter, you've got all normal controls, you've got your power control there, you can actually have it move around on the horizontal. This control here gives you forward and aft control and your left and right, so we'll go, give it a go. I guess if we generally trust the government, they would only be used to keep our nation safe. After all, if government organizations really wanted to spy on us, I'm sure they can find a less expensive way to. Ibihe byiza abakunzi b'ikiganiro menya nibi cya Radio Salus. Nizere ko nsanze mwibaniye natwe ku mirongo yacu ya FM haba ku 101.9 cyangwa se kuri 97.0. Ushobora no kuba uri kutwumva ukoresheje application ya TuneIn muri telefone yawe ya smartphone. N'abakoresha ikoranabuhanga rya internet cyangwa se murandasi, ushobora nawe kuba uri kutwumvira kuri www.salus.ua.ac.rw. Uyu ni umwanya w'ikiganiro menya nibi nk'uko bisanzwe. Mbibutse ko kiba buri wa mbere isatatu z'umugoroba, buri wa kane isatatu n'igice za mu gitondo, ndetse no ku wa gatanu mu rukerera. Ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro, utanga igitekerezo cyawe cyangwa icyifuzo, unyuze kuri page yacu iri kuri Facebook ni Salus menya nibi, cyangwa ukanyoherereza ubutumwa kuri email yanjye, ari nanjye bategura iki kiganiro, ariyo chriswizeye@gmail.com. Uyu munsi tugiye kuganira ku kirero. The US military has designed drones so small that they're starting to look like tiny insects. Kenshi tujya tubona ubuhanga n'ikoranabuhanga ikiremwa muntu gifite tugatekereza ko ari ryaje mu gihe gito gishize. Nyamara intangiriro yabyo si ya vuba. Ubu umuntu amaze imyaka ikabakaba miliyoni 75 atangiye ibikorwa bifatika by'ubuhanga ku isi. Anavuga ko ari bw'ibikorwa by'ingenzi byari bitangiye aho bari batangiye kwiga gucunga ibuye no kuba yarikuramo ikindi kintu kidasanzwe. Ubu uyu munsi umuntu afite ubushobozi bwo kugurutsa indege nka Antonov N-225 ipima toni 640 mu kirere maze ikaguruka nta kibazo. Nanone ubu umuntu ageze ku buhanga bwo kuba yamenya icyo urariye cyangwa se wiririwe atari uko yari kumwe nawe cyangwa yabibwiwe.
umuntu ageze ku bushobozi bwo kuba yakurikirana urugendo rw'ubuzima bwawe nyamara atari kumwe nawe. Ubu umuntu ageze ku rwego rwo gushaka uburyo bwo kugira ubuzima buhoraho hano ku isi yifashishije ikoranabuhanga rya nanotechnology, kandi nabyo bigeze ku ntambwe ishimishije nk'uko ikigo cyitwa Sloanic Institute cy'Abanyamerika kibitangaza. Umuntu ageze ku rwego rwo kumenya icyo mugenzi watekereza atari uko amuganirije ibye, ahubwo ari ikoranabuhanga nk'uko bigaragazwa n'uburyo bwa Neuralink. Iyi ni Neurological Integration System. Kenshi iyo uteye ijisho mu kirere ushobora kubona inyoni ziguruka, ibisiga, udusimba duto cyane nk'imibu, ibinyugunyugu, ukabona ari ibiremwa by'Imana byizihiye ijisho rwose. Ariko birashoboka ko bimwe muri ibyo ubona biguruka atari ibiba byararemwe n'Imana, ahubwo byarakozwe n'umuntu. Uti gute rero? Kitwa Menya Nibi ni ikiganiro cya Radio Salus. Upfa kudacikwa n'ibi tugiye kuganiraho. Ndakibategurira kandi nkanakibagezaho, nitwa Christophe Wizeye. Ikaze kuri mwese. So, fully functional helicopter, you've got all normal controls, you've got the power control there, you can actually have it move around on the horizontal. Mu gutegura iki kiganiro, nifashishije Clubbit TV n'inyandiko z'abahanga nka Patrick Tucker, n'izindi nyandiko nifashishije nk'iza Defense Run, Ready Orbit, Trust Affliction, Robotic Tomorrow n'andi henshi cyane. Ikaze nanone muri iki kiganiro. The FBI, CIA, and other various muri 2013, Minisiteri y'Ingabo y'Ubwongereza yagaragaje indege nto cyane ipima grama 16 n'uburebure bwa inchi 4. Aka kadege kari gato cyane rwose, akantu wapfumbata mu ntoki. Iyi ndege birumvikana ko yari yo mu bwoko bw'indege zitwara zitagira abapilote, nayo nto cyane yari iriho icyo gihe ku isi. Aka kadege gato kakaba karakozwe gahabwa ubushobozi bwo kujya mu gace runaka mu ibanga, kakaba kafata amakuru kubera ubuto bwako ntihagire ubimenya. Aha koko Abongereza baragakoresheje muri Afghanistan kugira ngo bamenye neza amakuru y'akavuyo k'intambara yari iri aho muri icyo gihugu cya Afghanistan muri uwo mwaka ndetse n'uwawubanjirije. Kwerekana kariya kadege, abantu benshi ku isi barikanze bakeka ko iyi tekinoloji yo gukoresha utudege duto cyane turi mu ishusho y'udusimba, ibinyugunyugu, ibivumvuri, inyoni yaba yari isanzwe ku isi ikoreshwa mu butasi mu ibanga, ariko abantu ntibabimenye. Aha abaketse ibyo kuko ntago bari bibeshye rwose, byari bisanzwe. The US military has designed drones so small that they're starting to look like tiny insects. Ubu ibisirikare by'ibihugu bikomeye ku isi nk'ibya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Russia, Ubwongereza, Ubufaransa ndetse n'ibindi bihugu ntabashije kuvuga, bikoresha ikoranabuhanga ryiswe nano spy drone technology. Ni ukuvuga gukoresha utudege duto cyane mu bikorwa by'ubutasi hifashishijwe ikoranabuhanga rya nano technology. Iri kaba ari ikoranabuhanga rikomeye yifashishwa muri iyi si ya none. And other various government organizations have all denied such claims. Mukuri yifashisha mu gukora utudege duto cyane tugomba kuba dukoze mu ishusho imeze nk'iy'udusimba tuguruka, zimwe mu ngero nazibahaye. Ishobora kuba ikoze ingana n'ikivumvuri tuzi, uruyuki se, umubu cyangwa ivubi n'utundi runaka.
birumvikana kwa ako kantu kabonye kaguruka ushobora gukeka ko ari agasimba bisanzwe kumbi ari indege kari gufata amafoto n'amajwi utabizi. Iki kiganiro cyitwa Menya ni imujye kuri. Hovering around different gatherings. Igitekerezo cyo gukora indege zifite ingano n'imiterere ingana n'iyo dusimba duto runaka cyaje kera cyane yewe na mbere y'intambara y'isi ya mbere. Mu kuza kw'iryo koranabuhanga, intandaro yabaye mu mwaka w'1849 hari mu kwa munani ku itariki 22, aho igihugu cya Austria cyashoje igitero ku mujyi w'Ubutaliyani witwa Venus, maze gikoresha balo zihaze mu mwuka zizerera mu kirere zihetse ibisasu ku buryo warasaga imwe bya bisasu byaturikaga bikangiza henshi kandi byinshi. Aha ni naho ibihugu bikomeye byateye ijisho bihereye kuri ayo mabalo yakoreshejwe na Austria, bibona ko haramutse hakozwe indege zibasha kwikoresha zikajyanwa aho umuntu runaka ashaka zazajya zifasha igihugu igihe cy'urugamba ndetse no mu bindi bikorwa byihariye. Ni nabwo umushinga wahise utangira gutangizwa n'ibihugu mu ibanga wo gukora indege zitwara. Uyu mushinga waraguwe ku buryo bwa mbere mu mateka ibikorwa byawo byagaragaye mu ntambara ya mbere y'isi yabaye hagati y'umwaka w'1914 n'1918. Nibwo koko indege itagira umupilote yakoreshejwe ikaba yarakozwe mu mwaka w'1916, nuko nyuma y'umwaka umwe ubwo hari mu mwaka w'1917. Gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyarayigurukije yikoresha bitangaza benshi, maze babona ko iryo koranabuhanga ridasanzwe. Ibihugu byinshi byishora mu bushakashatsi bwimbitse bwo guteza imbere iryo koranabuhanga. Abanyamerika nabwo bakomeje gukataza, nuko batangiza undi mushinga ugizwe n'indege yikoresha ihetse ibisasu ari wo aerial torpedo. Aha nabyo byarabahiriye maze bagurutse indege yiswe Ketteringberg. Ni nabwo intambara y'isi ya mbere yari iri kurangira, dore ko ibyo byose babikoraga mu rwego rwo guhangana n'ibindi bihugu. Gusa nabyo ntago byari byicaye kuko byagombaga gushaka itandukaniro. Mu mwaka w'1927 Abongereza nabo bamuritse indege itagira umupilote bataziriye DH-82B Queen Bee. Icyo gihe Ubudage nabwo ntibwasigaye ko mu ntambara ya kabiri y'isi nabwo bwatangiye gukoresha uburyo bw'indege zikoresha zitagira abapilote, batangira no kuzifashisha ku rugamba. Uku gushyuha umutwe kw'ibihugu byari bikomeye icyo gihe, haba mu ntambara ya mbere y'isi ndetse n'iya kabiri y'isi, kwarakomeje. Nuko mu mwaka w'1947 asa neza mu ntangiriro z'intambara y'ubutita, nibwo ibihugu byari bikomeye icyo gihe. Buri gihugu cyasaga nk'aho gitangiye ibikorwa by'ibanga bikomeye ku buryo za ndege twabonye bari baratangiye kumurika, basa nk'aho bakangana mu ntambara z'isi yaba iya mbere ndetse n'iya kabiri. Bakomeje kugenda bavugurura iryo koranabuhanga ryazo ku buryo uyu munsi aho hashobora gukorwa indege ipima grama 16 ishobora kugera ku burebure bwa inci 1.5, ni ukuvuga santimetero 3.81, nyamara igakora ibikorwa bikomeye runaka, haba kuneka amakuru, gutwara amajwi n'amashusho mu ibanga rikomeye. Ushobora guhita wibaza ngo izo ndege ziteye gute rero, zikora zite se, zaba zibahe se cyangwa zikoreshwa he? Ibyo byose ni mu kiganiro Menya nibi cy'uyu munsi. Njye ukibategurira nk'uko nabibabwiye haruguru, nitwa Christophe Wizeye. Agasimba ishobora kuba ari nto cyane, aho bashobora kuyikora ku ngano ingana ndetse n'imiterere iteye nk'agasimba bashatse kuyikoramo. Urugero, ishobora kuba iteye nk'umubu cyangwa ingana n'umubu, iteye nk'uruyuki cyangwa ikinyugunyugu cyangwa se utundi dusimba.
ikaba yakoherezwa ahantu runaka igakurikirana ibikorwa by'umuntu runaka cyangwa se agace runaka mu buryo bw'ibanga ayishobora no gukoreshwa igihe cy'urugamba ikaba yakoherezwa aho umwanzi ari ntamenye ko ihari yanayibona akaba yakeka ko ari utwo dusimba bisanzwe kuko ikoze mu ishusho yatwo nyamara ari ya ndege iri gufata ikanohereza amakuru yose ku bayohereje Nano spy drones. Ndege zikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga rya nanotechnology ikagirwa nto cyane hagendewe ku ishusho ry'agasimba bashaka kuyikoramo. Ibifite kamera nto cyane, amababa n'amamikrofoni afata amajwi, ikabigomba gushyirwaho amajanja, ikagira igisa n'amababa bisa neza neza n'agasimba biganye bayikora kugira ngo bajijishe bashaka kuyisanisha. Igomba kuba ifite connection ibasha gutuma ishobora kohereza amakuru ku cyogajuru cyangwa se kuri za mudasobwa nini zabugenewe zishinzwe kwakira no gusesengura amakuru yoherejwe n'izi ndege nano drones zimwe muri izo zikoranwa ubushobozi bwo kubasha gufata amashusho mu mwijima akaba yabona neza hifashishijwe rayon infrarouge nanone hari izishyirwaho udutara duto cyane birumvikana tumyasa buryo utapfa kubona tugasimburana mu mabara atandukanye tugaragaza ibimenyetso runaka bitandukanye igihe zaba zitahuwe n'abaherereye mu gace zoherejwemo birumvikana kubera gukoreshwa n'ikoranabuhanga rigezweho ari ryo nanotechnology ziba zifite utubateri duto cyane tubika umuriro byaba ngombwa zigashyirwaho twa panneau solaire duto cyane natwo tubasha gufata imirasire y'izuba tukayihinduramo umuriro w'amashanyarazi ku buryo kaka bateri ziba zikoranye gahora kisharija igihe cy'izuba maze zikamara igihe kirekire muri misiyo nta kibazo Nano spy drone ishobora kumara amasaha menshi ikora nta kibazo cy'umuriro yigurukira nk'udusimba bisanzwe kubera ko izi ndege ziba ari nto cyane igihe zoherejwe mu butasi cyangwa se mu gufata andi makuru yihariye hagomba kuba hari ahantu hari control room icyumba kiba cyicayemo inzobere zishinzwe kuyobora za ndege hifashishijwe inziramugozi bakabasha gukurikirana amashusho yoherejwe n'izo ndege bacunga ko iyo ndege kubera ubuto yakwangizwa n'abari mu gace yoherejwemo cyangwa ikaba yagongwa ikangirika cyangwa se ikabura burundu ashobora kubagera haciye kuri satellite cyangwa se hakoreshejwe internet connection uburyo bwo guhanahana amakuru hagati y'abahuriye mu kigo runaka nta wundi muntu ubimenye izi ndege nto cyane za nano drones usibye gukoreshwa mu gukurikirana ibikorwa by'ubutasi, ubuvumbuzi, kuvumbura amakuru y'ibanga, zishobora no gukoreshwa mu bikorwa byo gusuzuma umuntu mu burwayi cyangwa se andi makuru yerekeranye n'indangamwimerere ze z'umubiri mu buryo bw'ibanga DNA. Nk'urugero kugira ngo bibashe kumvikana, niba ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye ku rugamba ahantu runaka, ariko zagerayo zigahura n'icyorezo kidasanzwe, kije gitunguranye. Kandi uburyo bwo kuzisuzuma bukaba bwagorana aha bashobora gukoresha izi ndege za nano drone tudege duto cyane dushobora kuba dukoze mu ishusho y'agasimba runaka dufata urugero nk'umubu maze tukagenda tukaba twaruma wa muntu warwaye wahuye na cya cyorezo ku rugamba amaraso ye tukayavoma tukayajyana mu ibanga ku buryo na ba nyirubwite bari ku rugamba bashobora kutamenya igihe twayajyaniye ubwo igikurikiraho ni ukuyasuzuma hakamenywa icyateye bwa burwayi maze ibisubizo bigashakwa ku buryo bwihuse turacyari kuganira ibyerekeranye na nano drone technology ikoranabuhanga ry'utudege duto cyane tungana n'udusimba duto tubona tuguruka dushobora kuba ari inzuki ibivumvuri ibinyugunyugu cyangwa se andi moko atandukanye izi ndege nto cyane utapfa kumenya ko ari icyuma cyakozwe ahubwo ushobora kwitiranya n'udusimba duto nanone bazita Nicolo Air Vehicle cyangwa se icyo nakwita ikinyabiziga gito cyane kigendera mu kirere
muri 2008 kaminuza ya TU Delft yo mu Buholandi bakoze akadege gato cyane ko mu bwoko bwa ornithopter kari gafite uburebure bwa santimetero 10 gapima garameshatu gusa kameze nk'inyoni aho buri wese wakabonaga kagenda yabonaga ari nk'inyoni neza gusurusa ku rwako rukagatamaza. Ibi byatumye inzobere zo muri TU Delft University zivugurura ka kadege zikora kandi kiswe Dragonfly ku buryo ko kabashaga kuguruka ari gato cyane kameze nk'inyoni ariko urusaku rwako ntirwumvikane. I guess if we generally trust the government, they would only be used to keep our nation safe. After all, if government organizations really wanted to spy on us, I'm sure they can find a less expensive way to. Umushakashatsi akaba n'inzobere yitwa David Lentuk, n'inzobere muri kaminuza ya Wageningen University. Wanagize uruhare mu gukora utudege duto cyane dufite ingano n'imiterere nk'iy'udusimba duto tuguruka twazajya twifashisha mu kurwanya ibikorwa by'iterabwoba, aho twanakoreshwa mu kwihutisha amakuru no gufatisha abakora ibikorwa by'iterabwoba abiyahuzi se mu buryo bwihuse. Aha hari utwo mu bwoko bwa Delphi 1 ndetse na Delphi 2. David Lentu avuga ko nibuze mu gice cy'ikinyejana kiri imbere, ubwo ni mu myaka 50 iri imbere, ari igikiremwa muntu kizaba gifite ubushobozi bwo gukora utudege duto cyane tumeze nk'udusimba tubona tuguruka neza neza ubwoko ubwo aribwo bwose bushoboka, nkuko kakaguruka nk'agasimba. Zimwe muri izo ndege zatangiye gukorwa ziba zifite kamera zo mu bwoko bwa gyroscopes. Iyi ni kamera ishobora kwihindukiza ikaba yareba muri buri cyerekezo. Tutudege na none n'utundi tuzakorwa mu gihe kizaza navuze haruguru tuzaba dufite ubushobozi bubasha guhangana n'umuyaga n'ugari duto cyane, ndetse no kugenda ku ntera yo hejuru zikaba zamara n'igihe kirekire. Actually have it move around on the horizontal. This control here gives you forward and aft control and your left and right. So again, witwa Lickel with G-Sync avuga ko izo ndege ziteye nk'udusimba duto, ikoranabuhanga ryazo riri kugenda rivugururwa ku buryo akadege gashobora kuzajya gashyirwamo battery ipima grama imwe ikozwe muri lithium kandi karambye umuriro ku rwego rwo hejuru. Uyu mugabo we avuga ko izi ndege zitari gukorwa mu rwego rwo kongera ibikorwa byo kuneka, kuko ibihugu bikomeye ku isi bikoresha izi ndege bizifashisha ndetse no gutwara amakuru runaka mu bikorwa byo ku rugamba, ahubwo zizifashishwa mu rwego rwo kurinda umutekano w'isi, ubuvuzi, ndetse zikaba zakoherezwa n'abashakashatsi mu kugenzura imihindagurikire ndetse n'ibiza byibasira isi nko gusuzuma imitingito yaba igiye kwibasira agaciro runaka n'ibindi byinshi. None turebye mu biba bigize izi ndege zikoze nk'udusimba insect drone ishobora gupima grama 16 gusa. Bimwe mu biziranga na none n'ibi bikurikira hari ukugira amaso, urugero niba iyo ndege ikoze mu gasimba k'ishusho ry'uruyuki igomba kuba ifite nyina amaso nk'ay'uruyuki, ifite ibaba rimeze nk'iry'uruyuki, amaguru akoze muri plastike cyangwa se icyuma cyangwa se sashe ariko neza biteye nk'uruyuki, igomba kuba ifite igihimba nyine gikoze nk'icy'uruyuki. Ikindi amababa yayo, imigurukire ndetse n'imiterere n'ingano, ibyo byose biba bigomba kuba bimeze neza cyane nk'iby'uruyuki. Gusa amababa yikoza agomba kuba nyine ari ayabugenewe ariko akoze neza nko kubona ko gasimba. Ikindi nicyo twita programming, ikaba ari programu iyo ndege iba igomba kuba ikoranywe ibasha gukoreshwa n'abagenzura iyo ndege batayegereye, bakayijyana aho bashaka bakanayikoresha icyo bashaka muri rusange. Intumbero ifitwe n'inzobere muri nano drone technology n'uko hazagerwaho ikoranabuhanga ryo gukora indege ku buryo buri gasimba kaguruka tubona mu kirere gashobora kuba hakorwa indege imeze nka ko neza
kandi kagenda nkako iteye nkako ijana ku ijana kuryo zizajya zifashishwa tukazitiranya n'utwo dusimba tubona tuguruka ntitumenye ibyo ari byo kandi ziri gufata amakuru zinagenzura ku buryo tutapfa kumenya. Fortune igaragaza ko hari ibihugu byifashishije indege mu bikorwa by'ubutasi ndetse no mu bikorwa byo ku rugamba kuri nosi uyu munsi wa none. Bimwe muri ibyo bihugu bikoresha izo ndege zahawe izina rya nano spy drones. Mu buryo bw'ibanga by'ingenzi twavuga n'ibi bikurikira: hari Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza, Russia, Bushinwa, Israel, Pakistan, Ubudage n'Ubufaransa. Drones so small that they're starting to look like tiny insects. Ikoranabuhanga ry'izo ndege ziteye nk'udusimba dutoya cyane kandi zingana natwo ntago riri gukoreshwa cyane mu bikorwa by'ubutasi cyangwa se bya gisirikare gusa kuko no mu buzima byagezeyo. Ku itariki 19 z'ukwezi kwa kane 2018 urubuga rutangaza amakuru y'umuryango w'abibumbye ni UN News rwatangaje ko muri Brazil hari hamaze kugeragezwa indege ipima 210 ikaba drone ntoya cyane itagira uyitwara yagombaga kuzifashishwa mu kudindiza ndetse no kwica udukoko dukwirakwiza ibyorezo byandura hano ku isi aha navuga nka zazika n'ibindi. Iryo geragezwa rikaba ryaragenze neza ku buryo izo ndege zigomba kuzajya zifashishwa mu gihe kiri imbere zikoherezwa mu kirere cy'ahantu runaka havumbu udukoko dukwirakwiza indwara runaka zandura maze tukadindizwa utundi tukicwa hifashishijwe uburyo bwiswe the Citrary Insect Technique, uburyo bwo kudindiza iyororoka n'ikwirakwira ry'udukoko twanduza indwara runaka tugenda mu mwuka dushobora kuyikwiza mu gihe gitoya gishoboka. Iyo ndege yageragejwe yari ifite ubushobozi bwo kuzenguruka hegitari 20 mu minota 5 gusa. Ubu hari kurebwa uburyo bwo kugabanya ingano y'izi ndege zakwifashishwa mu bikorwa by'ubuzima mu kwica no kuburizamo ikwirakwira ry'udukoko dukwirakwiza indwara zandura ku isi ku buryo mu myaka 50 iri imbere umuntu azajya afatwa n'indwara ari mu gace runaka maze akohererezwa akadege gato cyane insect drone kameze nk'agasimba kakaza mu kumufata ibipimo kakamuruma kakajyana amaraso ye maze agasuzumwa hakamenyekana indwara arwaye n'ibisubizo bigatangwa hakoreshejwe izi ndege za insect drone. Nuko nyuma yabwo indege nini ya drone nayo yitwara itagira abapilote ikaba zagiye itimuzanira imiti n'amabwiriza yo kuyikoresha atiriwe ajya kwa muganga. Question I have to ask is, I've just seen the controller here is, why is it that when you get something small, the controller shrinks as well? Because when I buy something small, my hands don't shrink. Aha, ni ikoranabuhanga ry'uyu munsi riri kutuganisha kandi ritugejeje. Ni naha dusoreje ikiganiro menya n'ibi cy'uyu munsi. Ibitekerezo byanyu cyangwa se inyunganizi mu byohereze haba kuri page y'iki kiganiro iri kuri Facebook ariyo Salus menya nibi cyangwa kuri email yanjye ni chriswizeye@gmail.com. Njye bateguriye iki kiganiro kandi nkanakibagezaho nitwa Christophe Wizeye. Ibihe byiza kuri mwese, tuzasubira ubutaha tuganira ku zindi ngingo. Uyu munsi twaganiriye kuri nano drone technology. Aho ubutaha iki kiganiro kibara kagaruka kuri Radio Salus. Menya nibi ni kiganiro kibumbatiye ubumenyi ku bintu binyuranye, ubuzima, amajyambere, ibidukikije, umutekano n'ibindi kuri Radio Salus.